Burya Imana ayo warize wayahozwa. Ibigeragezo si karande kandi si n'umurage. Count it. Jesus! DJ we! DJ! Kabaye. DJ! Mucoma. Ase bro, turi kunyengerana kandi nanjye nari kubyina neza, ntabwo bibonaga se udupona nandi gukubita? No, nyarabashobora kubyina hano bashobora Nanjye kubyina. Nanjye nari ndi kubyina neza. Umva se, umva se, umva se, wamfashije muvana nabyina nanjye rega nanjye nakitabira ibirori muri bo, nakitabira ibirori muri bo. DJ! Ibigeragezo si karande kandi si n'umurage. Kubaho nabi si karande kandi si n'umurage. Si umugabane wagabanye ibyago bikokame. Burya Imana ayo warize wayahozwa. Ibigeragezo si karande kandi si n'umurage. Kubaho nabi si karande kandi si n'umurage. Si umugabane wagabanye ibyago bikokame. Count it. DJ we! DJ! Ese ngiye ko mbuze intebe man, haguruka, haguruka, haguruka. Njyewe mpaguruke manina, njye ndatumirwa, njyewe nimpaguruke. Mwihangane ku kari kabaye, nari nk'agaciro. So ngira ngo muzi icyaduteranije aha ngaha. Ni ukuvuga ngo waba uri umuvumbyi, waba utari umuvumbyi, waba uri umushyitsi, waba uri indwanyi, hano mwese muratumirwa. Ndabeshya wa mugabo? Ntabwo ubeshya. Ni ukuvuga ngo ibintu byo guhangana, umwanya wabuze, umwanya icara aho ubonye, upfa kumubona icyakuze kiri aho, sibyo sha? Ni ukuvuga ngo uri kumva sha, wowe warwaniraga intebe, kugira ngo babonye ko isomo bakwigishije ari uguca bugufi. Naribonye, naribonye. Ni ukuvuga ngo ibintu twateranijwe hano nabyo harya ni ukugira gute sha? Ni ukugira gute? Nahuye n'urw'abagabo. Ni ukugira gute kabyo nshaka kumbwira? Twaje gukora icyaha. Ni ugutunda umucanga wawe. Alo. Ni ukugira gute? Ni ukwita izina ati. Si ukwita izina se? Mbese petit, hano harimo ibiryo? Njye mfite amakuru uzabuka ahubwo biranameneka. Reka ye! Njye nabyo. Yewe mwabaga mwe babiri, mwebwe babiri b'inyuma, mwebwe ibintu byo kujya mu dutsinda mukazana ibibazo. Igihe wateguye ikirori hano, muri kubyumva, mugomba kujya mwumva. Murashaka kurwanira imyanya y'intebe namwe se? So okay, ibyo birahagije kubw'igikorwa cyari duteranyije aha. Rero sasa, kubw'inda zanyu nako kubwo kwitanga kwanyu, simbabeshye, babakire neza, mwishime n'umwana. Wamwita ingagi, wamwita ingagi rwose, wamwita amagi, akazi kawe pfa kuba ari umwana wanjye. Mwana wa genda byawe by'amazimano tubakire, genda uzane amazimano tubakire. Umugabo ukuri kw'Imana ugabiri nikari bica, zana ya mazimano tubakire abahungu. Kuvuga ngo we mwihanganye umwanya muto. Oya, nta kibazo, oya, nta kibazo. Buriya ntumbone gutya mu busanzwe, kebura ndi mubyara w'iwawe. Mbese Imana ko rwayobeye kiraba hano byo byagenze? Oya nyine, kubera babyara barabizi, ntabwo uba wita ku bintu by'umuryango cyane nyine. Nakomeza abaye kure. Navuye kure ko nabirenze. Ako man, ko nari kubona ikibunzwe ukuntu byo byagenze. Reka tubanze dutegereze biriya bintu tujya kuvuga nabi. Oya. Ukenda ukindi. Kwisanzura bibi, kwisanzura bibi. Reka mbanze nike turavuga. Umva se, bataza n'isano ngabona ukuhizemo byi bro, ndagukubita urushyi ndakukubabara. Oya, nabi ako, ntukaze neza, turi abantu b'abagabo. N'umugabo ngatwe cyane nukuri rwose narakubonye ry'Imana. Ariko man, kubera ndi inyuma yanyu mwese murimo muransurira man. Zibadde ssaawa ng'emu ey'okumakya. Ndizera bamaze kubahereza ibyo kunyweramo. Fasha mwana we, apana umururumba. Nda mururumba guhari. Hano kwanga. Handi ibintu bihari. Birahari. Biranameneka. Hano umururumba, we wabanje kurwana. Biranameneka. Birameneka. Nashaka warekeraho. Ntabwo ndenze n'ubundi. Ugasaranganya abandi pe. Hakurya yarwaye, turamuha nyuma. Wanyuma. Se boss, twanabyinnye neza mwe. Nakubwiye ngo ntiwongere kuvuga, ndaguha icara hamwe. Siri mubyara wese. Bitonze niwo bagomba kuba ufite mituweli wowe? No. Ufite mituweli? Uzi ibiri kubera hano imbere. Nicyo gihe ngo nguhe rero mwana wawe wabonye. Ndaguha nyuma. Ikigaragara cyo wari umuvumbyi, warwaniye na ji y'abana. God have mercy upon Bivuze ngo umuntu wanywe ntabwo ari burye, ko mbona mwe kunywa utarabona icyo kurya. Neza mwana, fasha nkwereke. Ipura ya saa sita wabonye ko ari igisa baranacuranga, fata hano. Nose barasengera uti ibijyo wabimwe. Hano ntabwo dusenga. Amayi uramenye ako kantu ni kabi. Umuntu ararya nk'uri kwiyahura. Ufite inzara wayikuye. Oya, mugomba kurya, hano ni kwa mukunda ibintu. Mwana uri he? Do Wowe wiserive n'ubundi, hano ni mu rugo iwanyu. Umaye turi. Mube mwiyakira muri icyo gihe ngo twicare. Ukozemo, ukozemo, konya akaboko kawe gakora hano, konya akaboko kawe gakora. Basise mande ukubwira ngo babyara bawe. Mwihorere, mwe mwiyakira. Namaze mana. Reba yaje yakutaye maze. Nta bindi byose. Bana mba mukuru wawe. Mba mukuru wawe. Buriya ntabwo tuziranye Imana, ujye umenya gahunda zawe bro. Mwese intoki twonyine. Mwana kukumbwira nabi ugiye kubona nabi. Mba boss, ariko ndabona ufite inzara. Mwene Imana iba yabishyizemo umugisha, mujya mubibona, Imana ishyiramo umugisha ibintu bikagenda neza, sibyo? Namwe binyuma mpate mwabonye. Ariko ubura ibiryo. Ako mana. Ntabwo nabonye. Habonera icyabona ishyiga riri kugeza, murabona ko Aka patron ni umugome, urumva ko nakinsubirije. Hehe. Ata patron njye nawe wanabinkorera nta mutima. Gakorerwa iki? Mwebwe inyuma nimwe mbaza, mwabonye? Ariko ntabwo nabonye. Ariko uri ibiryo kandi banyamo ni pamu zo gusaba ibiryo. Bakoze kubariye n'abatariye, abaguye ivutu bose nababara, nkabonye higira abana. Bamunyumvire mwana. Ariko bose ivuta kuri biswi mwana. Ni kibazo. Kubijije kuri wa mugabo nkubaze kanugana waje hano si kuri burye? Yego. Mu ngo eshatu nari kujya kuvumba, urugo ni rwo rwa mbere nari naranditse ku gapapuro. Rero nari mbyiteguye. Mutuye ibiryo turye. Ubu rero mubwire ngo mu ngo eshatu wateganyije kuri lisite yawe, urugo rwa mbere ni urugo rwanjye. Ubu se kuguha imbuto izo ngo ebyiri urazijyamo? Uyu ni mwa abagabo mugiye guhibuta umwana. Itonda kubwira. Imbuto se ubundi bigaragara bivuze ngo uri umukungu. Wakura cyo bakakubwira mari kibi cyangwa. Warangiza ko mubigize akavuyo. Uvuga cyo bari kumva uri kumugura. Uru ni urugo rwande, nta mpamvu yo gushomoka mu rugo rwanjye muri Ntabwo ibyo ni byo. Mugiye kwita umwana wanjye izina birandusha. Wabaye umuhungu wanjye w'imfura, we mugiye kwita izina. Mugiye kwita izina ingagi. Ko nzi ko umwana wita izina akivuka ntabaga mu mbabara. Ceceka. Isi ishyano. Navuze ngo mugiye kwita izina ingagi umwana. Akantu k'ingagi si sawa, ndikumva wakibanzaho cyane. Nawe urudobo ungana gutya, ariko sha, ni gute wifata ukansubiza gutya? Nanjye ndaryoha bitinze, nagumye mbona byibanda, nakwibanda ku mushito. Umwana kandi wamubyaye niwe wamubyara, aramaze nimba ari ingagi baratuka guhera aka kanya. Buri muntu wese azajya ahaguruka atere urutoki yita umwana wanjye izina. Uri kumva? Uri kumva ashaka do iwanyu barakwise? Bakwise ngo iki? Bakwise ngo? Sawa, ugiye kwita umwana wanjye rero, bibaye noneho bibaye itegeko. Mba twumvikane. Twumvikane. Baduhaye ibi bikombe kugira ngo tubifate iyo mu bijyanye. Nta. Mumaze kwangatwa, murangaswe nabwenye kumwa ngo nsubire. None niwatugabure sinabyuka kugira ngo tubicure. Sawa sha, sawa. Sinasha. Mereza. Dore iyo abamaze guhaga ukuntu bameze. Kiratwara boro. Iyo umutwe ahaza arenza akaguru nyina Bagatwikaga ikigega. Ah, genda two. Sha, wigize agateba yora iby'umwana cyangwa agatwaramo imineke. Wowe urita umwana ingagi ukarinda uvuga gutya. Mutangire mwite izina umwana wanjye. Ntabwo twari hano bakwita izina. Ntabwo ariko twari mwe tudahari. Umva rero mbabwire, mwa bakaritasi, muri kumva mwa buginga bwe bw'ubugabo buri aha n'abagabo wikwirukanka igice cya senkari kiravuna. Ni inote y'ijana iravuna. Uri kunyumva? Nawe uri kumva? Super Dip unyweye, biswi muriye, mukangatwa mukagwa ivuta. We karitasi abere, haguruka vuba vuba, ita umwana wanjye izina kiravuna. Wewe inyuma. Njyewe? Ngo nice boy, haguruka gira vuba. Yewe, umwana wanyu mbashe kumwita Nyiraminani Jean Bosco. Umubonye w'iminani uriya mwana wanjye wana njye nzifataga mu bantu umunani Bareshya n'umunsi nk'ubutaka bwo muri Ukraine. Reka nkubwize ukuri wawe, uriya mwana wanjye ureba kuri ni umwana w'umuhungu. Ukuntu mwita Nyiraminani nta n'umunani nzamuha utazawu apana uriya na kuriya mwana wanjye. Ubundi uburere. Icara ku ntebe. Uwa kabiri, we wanjye, gira haguruka. Ingagi wabitinzeho bize. Tinzeho Super Dip na nise kumanya ibuno Jean. Ngo kumanya? Ibuno Jean Claude. Kumanya ibuno Jean Claude. Azina keza. Undi nahaguruka, indi nyarambwira iri hano ninde? We hiyo, haguruka we, kumanya njye ndamwita bwa nyuma. Haguruka sha, haguruka we, birinete bibi, haguruka se. Ntabwo unyuzemo iki? Mwita izina ryiza, pana kumanya ibuno Jean Claude. Izina ryiza rifite injyana, no mu ishuri azamuhamagara akitaba, nta bintu by'isi turavuga. Njyewe umwana wawe rwose mwise Keve. Uri umugabo sha, icara. Mwise Keve kabisa. We nawe niwe dusubire hajya ngo ngura umuntu wo mu bishokoro, uturuka mu bishokoro. Ariko urabizi. Haguruka rero. Bakweta amazina ndi imbere cyane. Mwita izina ryiza, kandi izina azajya no mu rukiko bamuhamagara. Bareka kuri ukungoraho. Iriya Super Dip wawe iyo wampaye ntabwo ariyo wajya kuri gucunga icyo muhungu. Ndakwiyama. Umva izina mwise noneho. Njye mwise Ndabateze. Turashize. Uzababara azajya kundi. Urakeka uriya mwana azaba umukino kujya azajya kubatega? Wenda nubwo utega imbeba muri gakoro birashoboka. Haguruka sha, we wamuvumbye we. Iki ngiki ngo gifite n'inga eshatu kiri buvumbe, uze wose uragenda wita amazina. Nibyigeze umutima patro, kuba nashuka amabiswi ntabyakira, sinanabiteye urubanza. Reba ubu tumaze kuzana. Oya, icyumvikana. Ngaho icyo umwana wanjye. Njye mfite amazina menshi cyane, sibyo? Njye buri nyongera Super Dip namwita amazina menshi cyane, njye mba nyafite mu gatabo, sibyo? Ariko hano hantu haranashyushye, haranashyushye mwana mutoya. Rero hano hantu haranashyushye. Njyewe Patrick mubwire, iki nicyo gihe tugezemo kano, ntukabane nabi. Izi ni mushwari z'ahazaza, kuko kari agakariso ntacyo gatwaye. Yewe, mu mazina yanjye njye Aroni nemeye nta gahato ku byo nariye n'ibyo nanyweye. Umwana wawe izina agiye kumwita Umwana wanjye w'umuhungu. Mwe w'umuhungu, njyewe Arno, umwana wawe Agiye kwita akazina keza mwana w'umuhungu. Ubwa Super Dip mwamaye n'ubu biswi butatu, mwise Washatani. Aha, turashize noneho.